Ladies and gentlemen, Leta y'u Rwanda mbere na mbere mubanze muyihereze amashyi mbere yuko mvuga iki kintu. N'amashyi menshi cyane twakire Kaneto. Vikaramucarana Chaturvedi, tout transparente escute. Ati wanyita Inspector Vikaramucarana wakikora. Zana confidence, barakwereka bakiri kuri polisi, kuri headquarter ahantu hatinyitse. Dore ngo haraza barara bari kuhanywera ibiyobyabwenge. Dore ngo barara baraza baricara. Arabara nta kintu kindyohera nko kunywera urumogi kuri polisi. Ambara ariko reka amabwire ihurizo murikemure. Dijija henshi nicyo bagurira abandi Lobantani ariko utakigurira. Anjo ndasubiramo nanone nicyo yagurira abandi kafu isanduku. Buri sanduku wayigura abantu bose ariko ntiwayigura. Bakise gute? Bagi gatatu. Ya iyo free money ya danje. Ibyo bihe mujye mubyibuka ariko do wasangaga kera ku bihe byanyu muri mu dutelefone kwa gatushe mumeze gutya muri guhengereza. Noneho hagati aho ngaho ngira ngo buri bihugu byinshi bigira indirimbo za gisirikare. Urugero indirimbo y'igisirikare cy'u Rwanda nkunda ivuga ati ngo turate Rwanda nziza soko y'ubuha ndorerwamo y'umudugudu icyamamara imahanga Rwanda nza kumva ni indirimbo nziza. Ariko burya no mu Burundi bagira indirimbo. Nagiye kumva abasirikare bo mu Burundi urugamba kwagwanye rwari rukomeye mwabagumya banga nafasi ikaramu nabandikira iye nari mfise agahinda ku mutima ese imibu yandiye murayizi mwankwara imwe igasama nzuki murahatsi mwankwara imwe. Noneho ntago birangiriraho bajya ku rugamba watangira Fabiani we Fabiani ndazi uri ndinde iruka vayo we Fabiani umfashe ngatangure ngature umfashe dusenge ko nta muntu none umuntu wakwiruka aja nta muntu wakwiruka aja Fabiani ndazi urafise amazi ngaha ntabwo ari igitasu n'inyoni itambutseko ndazi ndafise ubwoba umfashe dusenge ko nta muntu wabihungira none umuntu wakwiruka aja nta muntu wakwiruka aja. Shadibu yagize ibibazo man. Noneho ikintu cyanyeretse ko abanyarwanda ari na Jua nasomye comment bro. Ibintu abantu barimo barandika ngo inka ngo yari iri kurisha ngo irahanuka ngo yitura mu mwobo, abandi ngo yamurabeshya ngo yanyerenga igwamo. Guys tujye tuba serious man, biriya ni ibintu biba bibabaje sibyo? Ikindi ino sama iraza guteza ibibazo ahantu haboneka ari ibibazo bikomeye. Si kuri ibi bintu turimo kubona gusa, ushobora gutumira umuntu akaba yakunononsora kandi wari uzi ko muri inshuti. Ndagira ngo mbabwire ko 001 na The Ben ni abantu bakundana kandi bafite umugambi wo guteza imbere umuziki nyarwanda. Nta bifu dushaka. Ahantu haboneka ko ibintu bishobora kuba birimo bifu, tujya i Musanze tumaze gukubita 001 naratashye bukeye umunyu uranshirana mbona umudamu wa landlord ndawumusaba bisanzwe, ndavuga nti wampaye akunyu wongera mu buryo kunshiranye, ahita ambwira ngo nari nzi ko mwavuye i Musanze babahaye n'imyunyu, arawunyima ngira ngo ni ibintu bisanzwe biri aho, njya kuwugura ngira ngo ni blague kuko agira blague nyinshi. Ahantu haboneye ko harimo ikibazo, tuvuye Nyagatare twaje nijoro nanananiwe ndiryamira, amaze kuryama bukeye nsanga bafunze toilette bashyiraho igipapuro ngo twizere ko bavuye Nyagatare unitumye. Ukuntu mba nangiye nabanje gusuhuza umuntu watumye abanyamahanga batumenya, Kwizera Olivier ndagufana byatari, wahagurutse ugasuhuza itorero tuba turi ukababwira ati yambu yambu, niba ntacyo bigutwaye tu ADPR Itorero ADPR cyane. ADPR mu magambo arambuye ariko urabizi. ADPR mu magambo arambuye urabizi. Amashuri yanjye ni makeya cyane kabisa. Kiriya cyongereza ukakimenya ute? Gusa ngiye ikintu nshaka gushimira ni kimwe, ni uko nyine watumye nyine bari abajene bamenya u Rwanda, ariko hari ikintu natekereje ndavuga ni Kwizera Olivier ukuntu afata ziriya ndirimbo aramutse ariko afata imipira twakabaye turi mu cy'isi. Kama Bade. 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 Wiki? Umeze neza se mwana? Munywa, ubu ngubu turi kuri phone, subiza nkaho turi kuvugana kuri phone kandi ugerageze wumve. Bano bose bari kutureba. Abaye? Eh? Bari kutureba nyine. Ahubwo umva ikintu kiriho, njyewe mfite akabazo. Mama wanjye urumva ararwaye, nari nkeneye 200,000, mfasha ubingurize man, ndwanaho kabisa. Reka reka, mama ntabwo agwaye. Ndi kukubwira iwanjye man. Eh. Ngo ngurize 200,000 nyuma y'ibyumweru 2 gusa. Uri kumbwira ndubwo? Ndi kukubwira mama mwana. Yakoze iki? Ndi kukubwira ngo mama ararwaye, nguriza 200,000. None se iyo ni imiti uri kunyeka? Man, ko nzi ko umuvandimwe wanjye ko usanzwe wangurije ibiceri man, 200,000 gusa. Njye nzayagusubiza mu cyumweru kimwe. Ikibazo ntabwo biri kumvikana. Uri kuvuga ngo turi umuvandimwe kandi mama ngiye ni muzima. Thank you so much. Abagore bagowe bafite abagabo bafite ibitwe binini, ntimukabakomeretse mubibabwira gutyo ngo ufite urutwe, ahubwo wamureba ukamubwira uti baby naraye ndose umutwe wawe waheze mu ibasi. Ayo niyo magambo twakoresha nk'abantu bakundana, ayo niyo magambo twakoresha, ayo niyo magambo twakoresha, ayo niyo magambo twakoresha. Niba ufite umugabo wawe ukaba utamwizeye, hepfiriya ntukamukomeretse ubivuga uko byabaye, ahubwo ujye umucunga ugiye koza akana k'agahungu mwabyaye, umubwire uti ngwino nkwereke ikintu mfasha, uhita umubwira uti sha waribyaye pe. Ayo niyo magambo twakoresha nk'abantu ba, ayo niyo magambo twakoresha nk'abantu bakundana. Amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abantu, mu migirire yagennye ubwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo. Amahoro ng'umuyobozi ayobore, ng'umubwiriza abwirize, ukiranura abonereho gukiza. Bityo rero nta mubyigano aha rero. Amahoro ku giti cy'umuntu n'uburenganzira bushobotse mu mibereho ye n'abantu, mu migirire yagennye ubwe atabangamiye rubanda nk'uko bazira kubimugirira nabo. Ariko Nikoro, buriya umunsi ninjiye nk'ahangaha bakankubita ikintu bakanyesa umutwe bakagurangaza, uzambwira ngo iki? Uzambwira ngo iki ko nsaba indakaraga nabi, ko hari igihe bazangirira nabi nawe nkakugirira nabi? So gucunga byakunaniye. Uzi ko ninjiye neza neza nkabona turi kurebana, nkabona amavo n'amaji. Urahihije se ntawe kumva ko ari hano? Ntawe nari ndi kumva ko ahari. Okay, icyakuzanye rero akizi. Dore dore dore. Sabe mbabarira, twiri kuvuga amagambo menshi. Manzu nyishoye bya bibiri. Ariko si uko komana yesi nijoro. Amadeni ga kera uracagagenderaho ubyibagiwe wabiki. Mereza bibiri nibyo byasigaye. Ubundi dutangire ibindi bya kabiri. Ndagaguha, ndabuzwa n'iki? Ibiciro byazamutse, nanjye ibyanje nabizamuye. Ariko ubu ibiciro ko byazamuka ku bintu bigaragara byumvikana, ni iyihe dekorasiyo wongeyeho ku buryo wambwira ngo nawe wazamuye ibiciro? Nakubwiye ngo ubwo ingaruka zigomba kugera hose, mpereza. Ariko ntacyo, ndagaguha, ndabuzwa n'iki kugaguha? Hey. Fata tugire. Noneho rero bya bindi byawe byo gutabaza no gusaba imbabazi, ubwo umunsi ubikupe. Ndabuzwa n'iki gutabaza? Sawa, oya, reka bibe intambara nyantambara yeruye. Nishaka ibintambara. Sawa, ntacyo bitwaye. Cyane. Sawa. Nyiriwe, muraho, muraho. Kariyo. Niko mwa Ndikureba neza cyane kwibesha. Waje gukora iki hano? Ahubwo si ni wewe cyangwa ndi kurota? Wahindutse umugore kuva gihe ki? Nuko zi mukecuru wambyaye ryari ukaba data gute? Ariko Ariko rero ni impamo y'Imana, kandi dore uzakora ingwe ku buzutu. Iyo icyo gitete iyo kanzu wayambaye uri umugore. Ahubwo si uko tugerekeranye tujanye neza nk'utwo badamu watuvanye. Birakureba se? Tukoze mana. Nikoro, uyu muhungu muraziranye? Ubwo se nsa? Uyu musaza muraziranye? Nsa. Uyu nisiko? Oya. Uyu ni data. Ni umwana wanje. Munda. Munda nyine. Munda naramwibyariye. Ariko Rosa noneho nagorwa. Nukuvuga ngo weho nasiko ninje mutikura. Ariko rero nawe ibyo uri guhuza n'ibintu kuri kuriho ntibiwanye ko data aca gukwe. Data aca gukwe nanjye ngaca ukwanje. Ubwo rero aho duhure turwanje sinahamenya. Geregwa. Utambwiye ko yari umuhungu wawe. Ahubwo sindi kubaza mwahuriye mwahujwe n'ikiyaje kwenda icyahangaha. Sibyo bintu uri kuvuga koko birahabaga. Data nawe murakoranaga. We uraje gutuma umugore wawe urukundo. Oya ngaho nawe zamuka. Ziba wandayawe. Nawe uri yindi kandi warambyaye. Ntucakuriza nawe zamuka nawe. Ngaho nawe zamuka. Wandayawe. Ntabwo ndusha kuba indaya. Ikintu kitamenya. Musanza ni iwawe. Ubu imyaka ufite. Musanza ni iwawe. Ninjura muraza. Ziba nandi ndamuraza kubera iki? Sawa. Imyaka ufite uruwo kurana n'uru ruhinja. Umva ni witambe. Undi kwigize ubabarire cyane. Ngwino hano. Nakubwe wa mugore wa mudamu wambabarira ukicara hariya tukabaza tugakora inama. Wewe urinde wambwiye kurinde, icara ahangaha. Mukecuru buretse gato urinde, icara ahangaha, icara. Nakubwiye ngo icara hano. Simba ndasimbukana nawe, rusa nta mbaraga mfite, rusa nta mbaraga mfite zo kuba ndasimbukana n'abadamu. Icara hagati. Yego. Urinde ubu turi kuvuga. Nsabu ubundi nsabu. Wahoze urinde. Mariam. Urinde. Mariam nsabi. Ndiko ufite amazina gavanze se? Nakubajije ngo urinde. Ninde uko ariko ndi nje ubundi mu busa. Vuge. Vugisha ukuri. We. Ndikukubaza ibibazo byawe nawe byawe birahari. Urinde kugeza kano kanya. Ubu ngubu turi kuvugana ubu ngubu. Ndikukubaza ubuhe none? Ndikukubaza urinde. Samu. Vuga urinde. Urinde. Habaye mintuza. Ngo habaye? Wewe uransobanurira. Ndikukubaza wowe sasa mukecuru. Ndikukubaza. Uri umukecuru uri umusaza bivugira aha ngaha. Ikibazo ndikukubaza ugisubirize mu ruhame. Uri umukecuru uri umusaza. Ndi se w'uyu mwana. Ariko wumva nyimaditseho na n'ubundi. Witwa nde? Agenda gukwa nkagenda ukwanje.